kuraba ubundi umeze nk'ubwo abashoferi hari nuzaza ashaka umwana wifunze nka gutya mane urumva uyu nguyu usumana ko yifunze gutya hari umugabo uzaza avuga ati nkeneye uri umwana wifunze kugira mbanze mufungure mane nababandi bose bashakaga kugana bwa busa bagahita bavuga ati reka twisangire uri umwana wifunze ntago abantu bose bakunda kimwe mane atazagira ngo buri abusabwe ngo nibwo abantu bose bakeneye hari ababukeneye ya hari n'abatabukeneye babandi bo rero batabukeneye nibo twe baza badusanga rero nta mpamvu yo kuvuga twicare twige ahubwo yicare avuga ngo abambara ubusa nkanjye bicare biga ariko ntago ari twese ntago ari mwese ntago ari twese ko natwe hari aho twamwicaza natwe tukamugatishira umwenda ku kabuno ubundi wicare wige yambare byibwo yambare yikwize yige kubera ko hari abandi natwe dufite bakunda bambaye you know you understand eke niyo nge namukundiye mane umugabo ufite indamani nari bimane n'ibituza byo kuryama muko nge ufite ndakanda ishayirwagamo kubita ibipasi bikanamunara bikamujabuka nyine ayisha nimba yaramunaniwe umugabo kubita pasi bikamuje agakubita utuno tatubira ati dore nakuri natwe nta dushobora nese ubundi arinda mutangamo pasi we si umugore wese abari bari kubaha bose abagore ahubwo we ntagashoboye nareke twege dushoboye kwegerero twikorere kandi byaranze nawe byaranze gute se byanze gute umugabo yinde binanirana ukavuga ati nyine nuko uhombyara byimenyera namundekere ngiye ndamuzi neza ngiye twaranacembanye nka kabiri naranashoboye gasukarashoboye ibyo ngibyo Aisha ureke kubeshya ntago ari ngombwa mana ibyo ngibyo byo kwirirwa rero Aisha rero yirirwa se bya gasuku ngo ntashoboye ngo gucemba ngo ntashoboye ngo gukubita imbeba namureke gasukarashoboye ahubwo abahura nabo nibo badashoboye gasukara shoboye ngena namuhaye kabiri mane gasukara shoboye aranayifitiresha gutya mane urabeshye je barabeshye ko umuntu ngashobora kureba umuntu katuva tuburi uri amuri uri kuri yimere arashoboye ahubwo abo bababi ntago biyamini ya ntago bazi gutanga kya mane nibandekere rero gasuku nuwanje ahore reka wenda tuze kudazuza kufata umwanya kugarukeho gato nyawe nawe ati Jackie ndashaka kugira Jackie bimeze bite mwitajaka kwa nubunyu bumurakare uvuga ngo yambara ubusa ngo agira gute ngo ahora babwira ngo yicare ngo mwicare mwige ngo ntabyo mutize ibyo urabundi ni iki mutize ubundi ni nanye ndibandikira nyine ubundi kwanza tutagiye kure yego ni biki yize twe tutize ni biki we yize twe tutize kubera iki se ubona ahubwo wowe ari iki ari bikimuzi ko mba mbona we bintu bye abikora afite ikintu ikora utuntu twakana bamena mugahunga kubwa mugati arabayoboye muri ibihande bande bayo ninde uyoboye se ko muri sujya mahane wowe mane uramugwe bimane ufite akabundo nk'aka abashoferi n'uru gushaka kudukangisha abandi Jackie ayoboye iki se imihanda arabatitiza ko yicara twe ntitwicare se umugore wa Dumba kubera wa Dumba nandi umugore wa Gasuku rero yicare rero twumvikane areke dutuze twese ko ibyo yize natwe twarabyize umugore wa Dumba uri ariko nica kenewe Bruce se dufite ubundi yize amashuri angahe ubundi kugyango yicara avuga ngo twicare twike niki se yize twe tutize uwo ubona warize iki gitu kuko aho urabwira ngo yicare mwibona warize iki uwo Aisha we tubibona warize iki uwo Njye ndangiye umva nyine biranangara rero se abona yambara ubusa kuri akabona ararenze cyane yambara ubusa biratwika kuba bitwike zivuze ngo ku buryo waza wimarinze utagenda we ngo wambare ubusa bagukamere bafate amafoto babishyire hara gutabikura nyine abicara mwiga ibyo bintu akora rero ibyo bari haravuga ibazima mvura nyine mwese abagabo bakunda kimwe abagabo ntabwo bakunda kimwe hari umugabo uzaza nyine ashaka bwa busa bwe nabura ngoreze kazo koza subscribe kuri Kigali Magazine uyu ninde ni T-Bless nanone T-Bless tivisage baddest bad babe mu class ya Kuba but the top ambassador sounded the mash on the mic is walizi your blessings is over blessed top hasara Mr. Amba mwe tushaka no wa muhungu wa season of mugisha namba uno odd mic nushaka wongera ngo akasa ki ni kakasa mutwe kashongo yuha none se mbabeshye imbere kuri kamera muri ho muri abona koga babiri batuje badatuje kubera ko batuje kwa ko nabimye mikora ko nimba ha mikoro bari imenagura barabahereza ukuri none se nzababeshye Shibati ndashaka kugira gute gufata umuntu bitayisha nkamwambura nkamukuramo imyenda nkamushirara mukamumenya mukamubona nayirana wati ndashaka gufata umuntu wita Jackie kuri akuntu yahora akora amafoto yambaye ubusa ati noneho ati na bwa bundi bundi ajya asigaranamo nkabuvanamo bakabubona ngaho Shiba imeze bite meze bo meze neza ndi wa neza wanarakaye fondi kumuhamba ndi no kumuhare badaje no man
Bado wa magazine huko muhari wa dance man. Bundi wabakubaza iki? Bundi wabaza bambwiye iki man? Reba nyene wallahi waza subwumbwira iki wallahi. Yego wallahi. None ngi baby none ikaza none itanango bitara ni bagombaza nana ruhuke mu mutwe. Ikaza sha kunyereka ngira renze. I baby ndenze gute yicara nange nkicara man. Basunika nange bakansunika twese tuhafite man. Yego. E baby none Aisha none wallahi. Buretse hagataho nga. Okay. Ukire ku kintu bita Aisha uravuze ati kintu bita Aisha rero sibyo umuntu bita Aisha mupfiki mane muri no misa rikundisha umutwe mane no kurya bikananira mane bibyo ushaka kumenyera gasuku mane namureke ko amundekere mane ni umuntu nuwawe uwanje ndanamushaka namuru mane no kurya byarananiye mane nandekere gasuka mureke sinzonye kumva namusebya cyangwa agenda muvuga nabi mane nakere gasuko wa Mani sigaye mutekereza no kurira nkumva ngiye kurira mani. Aho rero. Ah tukiraho ngo umuntu bita Aisha kugeze kuvuga ko uvuga ati ndashaka kumuhereza ukuri kwanjye. Ibyo kuza avuga gasuka mubwira nabi. Ari kumubwira nabi kuberezeye impamvu. Ari nyina n'ugushaka nyine kumusebya nabireke. Nareke kunsebereza umusheri wanje mani nge ndamukunda. Mu magambo maki bakurekera ibyawe. Nandekere nge w'umugabo wanje mani ndamukunda. Uko ari kose baramusebya ngo ashoboye ngo arya cyane nginyama buri kanya ngamafi buri kanya ngo niyo mpamvu ngafite indango ngo umeze nk'umuduri nayireke niyo ngiye namukundiye mane umugabo ufite indamani naribi mane n'ibituza byo kuryama ko ngiye ufite ndakanda Aisha yirwagamo kubita ibipasi bikanamunara bikamujabuka nyine Aisha nimba byaramunaniwe umugabo kubita pasi bikamujabuka agakubita utuntu tatu birakite dore ndakuriya natwe ntadushobora n'esari ubundi arinda mutangamo pasi we si umugore we si abari bari kubaha bose abagore ahubwo we ntagashoboye nareke twebwe dushobore kwegerero twikorere kandi byaranze nawe byaranze gute se byanze gute igihe umugabo yinde binanirana ukavuga ati nyine nuko uhombyara byimenyera namundekere ngiye ndamuzi neza ngiye twaranacembanye nka kabiri naracemba anashoboye gasuka ashoboye ibyo ngibyo Aisha ureke kubeshya ntago ari ngombwa mana ibyo ngibyo byo kwirirwa rero Aisha rero yirirwa sebya gasuku ngo ntashoboye ngo gucemba ngo ntashoboye ngo gukubita imbeba namureke gasuka arashoboye ahubwo abahura nabo nibo badashoboye gasuka arashoboye ngena namuhaye kabiri mane gasuka arashoboye aranayifitiresha gutya mane urabeshye yewe arabeshye ko umuntu ngashobora no kureba umuntu katuvata buri uriya muntu uri kuri ayimere arashoboye ahubwo abo babebi ntago biyaminiya ntago bazi gutanga ke ya mane nibandekere rero gasuku nuwanje ahore reka wenda tuze kudazuza kufata umwanya kugarukeho gato nyawe nawe ati Jackie ndashaka kugija ke bimeze bite mwitaje kwa no umurakare uvuga ngo yambara ubusa ngo agira gute ngo ahora babwira ngo yicare ngo mwicare mwige ngo ntabyo mutize ibyo urabundi ni iki mutize ubundi ni nanye ndibandikira nyine ubundi kwanza tutagiye kure ni ibiki yize twe tutize ni ibiki we yize twe tutize kubera iki se ubona ahubwo wowe ari iki kibi ari biki muzi ko mba mbona we bintu bye abikora afite ikintu ikora utuntu twakana bamena mugahunga kubga mugati garabayoboye muri ibihande bande bayo ninde uyoboye se ko umuntu usujya amahane wowe mani uramugabe imana ufite akabondo nk'aka abashoferi n'uru gushaka kudukangisha abandi chaki chakayoboye ayoboye iki se imihande arabatitiza ayoboye cyara twende twicare se umugore wa dumba kubera wa dumba nandi umugore wa gasuku rero yicare rero twumvikane areke dutuze twese ko ibyo yize natwe twarabyize umugore wa dumba uri ariko nica kenewe Bruce se dufite ubundi yize amashuri angahe ubundi kugyango yicara avuga ngo twicare twike niki se yize twe tutize seka ngubaze uwo bona warize iki gitu kuko aho urabwa ngo icare mwige bona warize iki uwo Aisha we tubibona warize iki uwo Njye ndanjye umva nyine birananga rero se abona yambara ubusa kuri akabona ararenze cyane yambara ubusa biratwika kuba witwike se bivuze ngo ku buryo waza wimarinze utagenda we ngo wambare ubusa bagukamere bafata amafoto babishyira hara kutabikura nyine abaze cyara mwiga ibyo bintakora rero ibyo bari haravuga ibazima vuna nyine mwese abagabo bakunda kimwe abagabo ntago bakunda kimwe hari umugabo uzaza nyine ashaka bwa busa bwe naburi abubune bumeze nk'ubw'abashoferi hari n'uzaza ashaka umwana wifunze nka gutya mane urumva uyu nguyu usumana ko yifunze gutya hari umugabo uzaza avuga ati nkeneye uriya mwana wifunze kugira mbanze mufungure mane n'abandi bose bashakaga kugana bwa busa bagahita bavuga ati reka twisangire uriya mwana wifunze
ntago abantu bose bakunda kimwe mane atazagira ngo buri abusabwe ngo nibwo abantu bose bakeneye hari ababukeneye ya hari n'abatabukeneye babandi bado batabukeneye nibo twe baza badusanga rero nta mpamvu yo kuga twicare twige ahubwo yicara avuga ngo abambara ubusa nkanje bicare biga ariko ntago ari twese ntago ari mwese ntago ari twese ko natwe hari aho twamwicaza natwe tukamugatishira umwenda ku kabuno ubundi wicare wige yambare byibwo yambare yikwize yige kubera ko hari abandi natwe dufite bakunda bambaye you know you understand nabyumve na wabyumvirize rero ubwo busabwe yirwa yambara akatubwira ngo twicare twige natwe rero hari giye tuzamubwira ati itandire ufatiye umwitandire witandire wicare hano twigishe wambare hano hari abandi natwe dufite bakeneye wambaye Yes, urakoze cyane hangaho ndabyumvishije neza cyane gatawo ngaho eh ah igihe hano mfite umukamera wanjye abari kunywa intuzi ibintu ntazi byadunda ubwo zamuriture na za zamuriture kunira gabi kopa ikiringi vacheri yandike maka kugeza uwacaje matwe dukeneye n'impeta izi twambaye dukeneye ko zimuka zikajya hanga ibyo byo kumbwango ni mukadumba dumba se ko yari sheri wa Natasha tumuzi tasha ubusa uretse akira fatana mikoro hanga none ntugiye siko mwana byibagiwe mane shaki ngongo mukande kadumba uretse kintu cyo kwangira none usasa rero mona kishi bakunda kubona buri gihe ufite abakobwa ku wa mbere ku wa gatatu bo hirya abakobwa ufite ubugiro bakubaye icyo kibazo barambiye muri comment barambiye ati ubwo nagiye gukora ikiganiro kuri Maximo surabyibuka barambiye ati umuntu bita shift cyo kibazo uzaje ku mwanya wa mbere ndabiza zatinya kuyisubiza ariko azagisubiza kimbaze nakikubajije ikihe ngo kuba ngo mporana ngo abakobwa Mwana na bakoga buri munsi. Buri munsi ngo umwatsi mukobwa uko avuga ngo guhanga amapasi ngo kasuku. Uri kumva? Ngo nakasuku ngo umuhanga wajye gukuta amapasi. Ibyo bikubakura. Nuko mba nzi kubana neza. Mbana nabo neza. Barangiza nabo bakagira iki bakagira amatsiko yo kumenya njyewe hama bakanyungaho bakaba inshuti zanjye kubera ko nababaniye neza sibyo nundi mukobwa wese yiga kubana neza kugira ngo abone inshuti nyinshi ariko ndabaza ndanye ndagusubiza nanjye kibazo uriye ko gisubizo ndi wano ndi burundi uretse gato nkubaza ikintu kibazo cya kabiri sibyo uramutse uhawe nk'ikigo cy'amashuri cy'abanyeshuri b'abahungu gusa gusa bakakubwira ati iki kigo ugomba kukibamo kandi ukakibamo uzajya ubamo nka teregitirise wacyo uzagumamo ugomba kuzavamo igihembwe kirangiye igihembwe cy'amezi atatu wakimara utakeneye iki n'iki cyangwa abana bahungu wabafata igihembwe cy'amezi atatu ya kubera ko naba ndi mwarimu wabo kandi cyane ko se kwifata ndagusubira nyine mbwira ati nabishobora cyangwa se nabishobora dore impamvu nabishobora nuko buri umwarimu nyine ni ukuvuga ngo icyo ushinzwe n'icyo ugomba gukora kandi umbwiye ko twaba turi kumwe mu bihembwe bitatu byose ni ukuvuga ngo wa mwanya ninjye byose bafite ninjye mubyeyi ninjye base ninjye bashiki babo ninjye we mbese buri kimwe cyabo cyose ntago rero najya kuvuga rero ngo ndajya kubifuza muri ya gahunda kandi njye ndi mu nshingano kuba byanjye mba naragiriwe icyo cyizere cyo kugira ngo banyicaze muri abo bana ibihembwe bitatu byose hafi umwaka ni ikintu kiba gikomeye cyane mba ngomba guha agaciro kubyo mba ngomba ahubwo kubafata neza kugira ngo babere buri kimwe cyabo cyose muri ibyo bihe turi kumwe byose muri kumwe okay baramutse baguhereje wenda nko kuyobora wenda nk'umudugudu wakoresha iyi strategy kugira ngo umudugudu utere imbere ugire ku rwego rw'akarere kahagaze tu mu mudugudu bangize nk'umuyobozi w'umudugudu najya nyine tekinike nyine nakoresha niyo kuba nagerageza kubana n'abaturage neza nkagerageza kumva umuturage ufite ikibazo nkamwumva nkamukorera ubuvugizi hejuru ndetse nkareba mbese nyine nkajya ngenda ndeba nyine abantu bagiye bafitemo ibibazo ku buryo ngenda mbakorera ubuvugizi ne ku buryo ikibazo nagiye guhita nkwibariza mbere na mbere sibyo uramutse uhawe ploti wenda y'umugabo cyase y'abagabo hari umuntu uguhamagaye ugasanga hari y'abagabo barenze umwe wakora iki hariyo abagabo barenze umwe wakora iki ari nk'abatatu kandi uruzi ko ari umuguhamagaye wakora iki kinahita nato iki cyane wa muko wangu ahita ataha ntugarukeho nawe sibyo uramutse uhuye na nyakubahwa perezida Paul Kagame wamusaba iki kimwe cyonyine gusa wamusaba iki namusaba ko yampindurira ubuzima na guhindura ubuzima gute se kubera ko nyine ntago duhora tuba amafaranga ukahita ujya menagura ukayasesagura ubuzima ubundi yavuze guhindura ubuzima ni gute nyine nka gutya nshobora kuba ndi hano kuri kamera because it's worker
kubera nyina kazi n'ubuzima njyewe muye nawe namusaba ko wenda yanzamura mu ntera ndimo kuzamura mu ntera gute kugira ngo nyine nge muri kuki nyina ahere mu kuba nyina abayabonye ndi kubimubwira gutye akavuga ati uri umubyinyi ndashaka none kugukura mu kubera ndashaka gukura wenda mu babyinyi babyina mu wenda mu ntore ndashaka gushira mu ntore z'ubwo bwo byuka bari hujya kubyina yigo nyine nico nakubwiraga cyo kunzamura mu ntera wenda kambira ati wenda mu gihe ngiye nakubonye uri kuri kamera none none kamera ngiye ahubwo wowe ujureba nawe abandi uterekaho ahubwo sinzongeye kukubona kuri kamera urumva nyine namusaba ko yanzamura mu ntera ndimo nyine akanshyira hejuru bivuze ngo ari kugume ukaguma mu bintu byawe icyambere nuko nyine yaba nzamuye nkabona ko yampindure ibyo narindimo aramutse agufasha ati ngwino uze kuba hani wanjye ariko urakuruho na telefone kureho nuko na telefone mu bivobe kubera ndamwemera kwa ko ndamubana nka mama wanjye nabajije cyo ndagira ku kibazo yakamwana arambwiye ati nubwo yambwiye ngaza ampa miliyoni 100 buri munsi ntago nakwemera yewe mbonye amahirwe yo kwibera muri rura rugo uramufata nk'umubyeyi wanjye ni nayo mpamvu wenda akenshi nkunda kubana nibere na hano mu Rwanda kubera ko nyine nkunda igihugu cyanye kandi ngakunda n'abayobozi bacyo njewe ngize ayo mahirwe yo kuba wendanya kuba Jeannette Kagame yambwiye ati ngo wicare mu rugo umwana mu rugo ukureho telefone ubuzima bwa mbese ubwo urumva yuko iyo telefone ubuzima ni nkaho bwose buba bugiye hasi ugiye gutangira mu ndi bushyashye ikibazo cy'amatsiko ngiye kwitambaza rero ikibazo cyama ngiye kwitambaza rero muragisubiza iki kibazo mwese tutangurane kugisubiza 49 kugabanya karindwi ni kangahe hagira ugisubiza vuba vuba subiza subiza karindwi aha ati karindwi ufite imibare myinshi cyane mu mutwe sibyo kamitena masoza n'ikiganiro cyacu ati mfite imibare myinshi none wambwira gute urayifite nyine gira message ese ndabona umeze nk'umuntu ufite agahinda mukuntu ndi sinzi ugerageze wihangane ndabona umeze nk'aho ndi ufitemo agahinda sinzi impamvu isusa nk'aho utangira kurira ushobora kurira ufite impamvu cyangwa sukarira mu byukuri ari ukwenda hari ibyo wibutse ayo marira yawe ndi kubona uri gutangira guta ariko kwibutsa iki uri kurira kubwira izi impamvu uri kurira uri kurizwa n'iki muri makeye sa nkubwira abanyarwanda ikintu kirimo kirakuriza okay cyo navuga nuko nabana rakuyemo inda nyine ukuyemo yanda wakuye muri massage byarangiye unayikuyemo kuko nyine nase nari nzi urumva nyine nago ari kubyara inda udafite se bivuze ngo byase birangira inda uyikuyemo kuko akutazi se cyane nese nyukuramo nyine bitewe n'ubushobozi buke ahore nyumvire inda ugize imana iguhaye akana kari kwigaragura mu nda wagiye mu kazi ahubwo wari ubonye ibintu bibiri icyarimwe uvete wari ubonye amafaranga ubonye n'umwana none urangije uhita ufata umwanzuro umunabujemo mukuyemo wowe ubwawe ntagutekereza neza yuko ari amakosa wakoze muri wowe cyangwa nyuma yaho none uri kwicuza cyayo marira ayo marira yawe uri guta marira uri kuzana nayiki kubwenda nakuyemo dukuyenda wakuyemo ubuse bwo uri kubyicuza iki rero uri kwicuza iki kuba narahombye umwana kuba warahombye umwana ubu nibwo uri kubitekereza none nyine ndi kubitekereza ngo mbanye n'agahinda karanyishe sigira ngo uribuze kuza kugerageza gukomeza kwihanganamo kubera ko ngira ngo akenshi iyo turi kuganira n'umuntu akenshi ari kutubwira story yiwe y'ubuzima bwiwe tugerageza kubigendera cyangwa tugerageza kubitwara uko bari kubishaka ko tubitwara ntabwo tushaka kwinjira kenshi mu buzima bw'umuntu cyane kubera ko haba hari impamvu byanga bikunda badashaka ko twinjira mu buzima bwiwe cyane niyo mpamvu maybe kuba udashaka kenshi no kwinjira mu buzima bw'umuntu cyane ngira ngo niyo mpamvu ndibuze kuza gusa nkaho bitwaramo gakeya uyu munsi wa none rero bimeze bite hari umukunzi wundi waba warigeze kubona cyangwa se waba warigeze kongera kwifuza ko wanabyara urabitekereza kuva kukeneye kongera kubyara ubwo bimeze bite ko ndi kubona agahinda kawe n'ubundi ka ariko wakomeje gukururana kugeza uyu munsi wa none tutagiye kure mbonye nyine ko ngiye ngundi singo yego bite nyine agahinda mafite mbarumva natajya mu rukundo bitewe nyine n'agahinda afite tu ariko waza akamusamarira na byaba ari sawa bivuze ngo wowe ku giti cyawe uratekereza ibyo wakoraga ese izo massage y'umusobanuro uracyazikora wazivuye mu byagenze gute ntabwo ndi gukora massage wazivuyemo uburi gukora iki rero ni iki kindi winjiyemo kiri gutuma uvuga ati ngiyewe byibuze ubu ngubaho bigeze massage nazivuyemo
namaze kuzivamo njya muri bibindi ni bice bindi uvuga wagiyemo bishobora kuba byari byo byatumye wenda uvuga ati ko massage narabiretse nuko nabiri nuko nabonaga ntacyo nakimwe ndi gukuramo cyangwa bakiriya ntago ari bakiza abacyabo nyine bazaga gakeya ariko nyine bacyabazagamo gakeya nyine batangira kugira ute abakozi batangiye kuwaganya ubushanye nigo nese batireka mvye mitenye cyose nayo mfite njye ndabasezerera urabasezerera bivuze ngo bagiye bagabanya umushahara bamukomeye kugabanya umushahara ugira aho ufata umwanzuro urabasezerera akazi ka uragasezerera yego none ubu tuvugana rero wayeho gututunzwe n'iki mba nyine natanye kurya ni danje nikwa kujya gupagasa yego nikwa kujya gupagasa bivuze ngo uragenda ugapagasa ukareba ko bivamo bitavamo ugashya byakunda ukagira gute eh nyine nk'imana yavuze ngo umunsi urarya urarya ani yine byanga nyine ukagira ute ukajya muri nyine ukaryama Tanije byangu kajya mu buriri ukaryama. None iyo ugiye mu buriri ukaryama rero, hagiye rero umuntu akenshi atubwira ati yagiye byangu kajya mu buriri nkaryama kwa gupagasa n'umundi byanze. Bivuze ngo wapfundikaje ugapfundikanya imigozi yose bikanga. Ngira ngo akenshi utubwire mu byukuri bano bakobwa bose tubona bibera muri massage. Bano bakobwa tubona bibera muri massage. Ubuzima bwabo se nk'ubu tubwiramo. Ububona bumeze buto ubuzima bwabo. Nirebye harimo nyine aho tumeze kimwe nabo nyine ubuzima nyine yaba ari hatari akenshi kuba ari ugushaka amafaranga ndibaza ko umugabo akenshi yaje muri masaha akatabwira ati ndongera haya ubundi hashye ntabwo uheza sibyo namba nawe ntabwo aheza kandi afite amafaranga kandi nawe ukeneye kurya ejo kwishyura wenda n'inzu ariko nyine wabona icyo kurya nyine ukabona na nyirinzi umushoro nyine nawe nyine nacyo aza afite shima Imana ntabwo waheza ntabwo waheza uvuga umugabo aje akavuga ati ubucwa gutya utuvuga ati ahubwo watinze cyane kandi nguko uba wumva n'ubyara umwana w'umukobwa uzamuha ubuhe burere biterwa no gukorera umwana wawe kuko nyine niba ukora wowe umubyeyi niba ukora ibintu bibi ukabyira ku mwana na umwana azakuramo ibyaha indi wamweretse ako umwana niba nyine mu burere bwiza ibibi ukabikorera hirya umwana wawe atayibona aho ngaho ari sawa bivuze ngo mu burere wahereza umwana wawe uba wumva yuko harimo kumurinda ibyo ukora wowe yeje mba ndi kumurinda kuko ntabwo naba ngiye gukora ibibi wenda ngize ngo ngiye mbyire ku mwana uriya ngiye mba kwikorera hirya ahatanabona none twari turi kumwe nkamwereka urukundo rw'ababyeyi nkamwereka nyine ishingano agomba kunyuramo hari n'ibibi ni byiza ya bivuze ngo wowe kuki umurinda akazi ukora rero kuki umurinda akazi ukora kandi wowe usanzwe n'ubundi ibyo bintu bikora kuki uvuga ati ibi bintu reka ngiyewe ntashobora kuba namwemerera kubera iki utekereza ko wavuga ati akazi ukora nka ku giti cyawe kuki wumva ko umwana wawe utamwemerera ajya kugakora bitewe ni n'ubushobozi bwanjye ku giti cyanjye njye sinshaka umwana wanjye nda ubuzima njye nabayemo sinshaka umwana wanjye nawe azanabubamo aca mwanjye zatera imbere yiga amashuri mbisi nyine abone diplome abone akazi kiwe nyine byarakapana byo kuvuga ngo ngiye ubuzima nabaye umwana wanjye nawe ngagomba kubamo ntabwo aba ari byiza umwana umwereka inshingano agomba kunyuramo wahita ibi n'ibi bibi ni byiza genderaho aho ngaho aba ari none wari bwabonane n'umugabo wowe ubwawe ngo ubonane n'umugabo usanga uwo mugabo wawe namini uwo mugabo ugiye kubonana ubone ameze nkaho yakubyaye ameze nkaho yaba papa wawe biterwa n'ibyo yankoreye kuko umuntu iyo aje akakwereka urukundo nyine akagoza amarira warize aba ari byiza nyine akaguhoza amarira gute amarira y'iminota amarira y'amasaha abiri muri kumwe amarira abaho nyine hari ibyo umuntu aba yibutse nyine kumva nyine ntabwo ari byiza kuri wowe wahuye n'ibintu byinshi tu byinshi cyane utekerezaho ukavuga ati ibi bintu noneho ngewe ntago bivamo cyane pe ko nyine nawe urabyumva ko nawe uri umuntu nawe ari kimwe nawe ubwawe umva nyine ukumva kirakomerekeje mutima wawe
byagusigira ihe somo rero somo ryanshigiye nibyo nyine ngiye ikintu icyo nyine ryamaye nange nahise nigiraho ngo nyine bitewe nibyo nagiye mbona ngira nyine niga ako nyine undi nibirebere ntabwo umuntu nyine yavuga kugira nyine ngo abirangize tu ati nibirebere ntabwo umuntu yavuga gute ntabwo yabivuga ngo abirangize yes ndabona yinangana no ku musozo w'ikiganiro cyanjye no kugira ngo mu byukuri ibintu byose mbashikwa nabitwara neza ndagira ngo ugire inama ugira abana b'abakobwa nabo bakora karakazi ka massage gira inama ubagira icyo nababwira cyo bagira inama kuri bagenzi banjye nuko atageza bumva ibishuko kuko nanjye nagendeye mu bishuko nyine nanjye urumva nanjye kinyine cyambyaremo nyine hajemo sekibi kiki nababwira cyo nukujya barinda ubuzima bwabo Yes, urakoze cyane ati niyo nama ngiye numva ubwanjye nabagiramo reka mpite nanagana ku musozo w'ikiganiro cyanjye nyuma kuri kamera mfite digi niyo mfite nyuma kuri kamera yayanantije na fone hano gato kugira ngo mbashe kumurika none sako nako nabura kukavugamo ngiye nditwa T-Bless bakwita ngo iki wowe byandike muri comment ubundi kuyanga ibintu byose bashuka byagenda neza cyane imana ikomeze duhana umushinga ni Maximus TV wowe bakwita ngo iki ciao ciao gira message uhereza Aisha gira na message uhereza Jackie irabuze ambo atirabuze aha wowe tubwire Na mukoresheje cyane ni yihangane. Okay, message ushobora guhereza wowe abo bantu bombi. Ikintu nabwira Jackie. So Jackie ndamukunda nje ndu umwana w'icyangugu bavuye mu ntara nza gushakisha ubuzima Kigali. Jackie ndamukurikira cyane avuga ama interview y'ukuntu yabayeho nabi. Jackie ntaga yanga abantu ntaga ntabwo mbese sinaga ari umwana mubi. Ngo urumunya cyangugu ubu niko ugiye kutubwira. Inde jewe. No, Jackie avuga ko ari umwana w'umuhanda w'umujyi wa Kigali. Niko mukurikira numva kandi ngomba no kumwubaha kuko nanjye ndi Kigali ni nkaho ndi kwiseta yiwe uri kwiseta none wemeka kuyoboye ntaganyoboye kandi buri hariya niko urashaka kwemera tuza arakuyoboye ntaganyoboye ariko turubahana mu muhanda kuko twese tuwurimo kuko ntago wa muhanda ntaganyoboye banze wumve nuko uvuga ngo yuvuye ahantu ukajya ahantu cyo wasanze n'icyo ugenderaho Nimba jakanera musanze rero mu muhanda ngomba kubimwubahira ko ntago navuga ngaranyoboye kuko wa muhanda haraba ushizemo ntago ari twawushizemo icyo namubwira rero natuze twese tugende neza mu muhanda twese dushakisha ubuzima uwo buhiriye bumuhiri uwo budahiriye it's okay okay urakoze cyane nihe message wahereza none uwo bita Queen of Beach bamwita Aisha ngaye nguko Queen of Beach Aisha natuze mana ibintu byo kujya yirirwa asebya gasuku mana wapi gasuku ni umwana mwiza akunda nabantu gasuku mbese nyine ni numuntu uvugisha nukuri abenshi baramwanga kubera ko ngo aba babwira ngo abakina bacya batuka nibiki bitotsi nazi nge ntago mbizi ntago nzi gutukana bamuziza ninda ye yo kwirira amafi n'inkoko ariko ubundi uratwa abana kwa ko ndi umushikazi iyo murebye mba munajya ngo ni umushi wiwacu ko nange nkunda inyama nkunda inyama burangira umuntu urakabavukiwe gira umuntu uzanira amafi buri munsi mfite busheri bigomba kuba inyama buri munsi saa sita amafi ninjoro inyama ejo nibyo ngenda nsimbura ubundi uriya niwe wanjye Aisha rero ikintu namubwira yicara nabizi niba ataranabizi abimenye nareke kunsebereza umugabo kuko ko ntago na ngewe ntago ndi imana wenda kubera ko imana ko mfite ibyo nayisabye kandi imana ibyo yisabye nibyo iguha hari gihe nazashiduka imana ibinkore nkitwa madamu gasuku kuvuga ngo okay ushaka kwitwa madamu kasuku madamu kasuku bunde tugasukuma na twese kunya bafubunde bakajya na abashi n'abashikazi bakubitanye niri yanda subona ngiye bundi nzi n'ibintu bya massage niri yanda nayi masamani gasubirayo tugakora sport man ntibazo ngiye no kuvuga ngo ni gasuku ngo ni ndango mbingo nibiki gasuku napotau mise na gasoze kiganiro yes banyita T-Bless nanone mutabura imigozi muhambe nushaka ngo ngiye ngo ni kakasa mutwe kasongo yihwa namba no on the mic the baddest the bad boy weba kwita ngo iki byandike muri comment ni Kigali magazine inyuma kuri camera dufite digi digi ciao ciao